Guturuka mu ntara enye zigize u Rwanda n'umujyi wa Kigali, u Rwanda rufite hoteli zigiye zitandukanye kandi zihenze zihagazeho kugeza mu mujyi wa Kigali. Mu zo ngiye kuba nakubwira hari iyo ushobora kuba wakwishyura miliyoni 20 mu mafaranga y'u Rwanda. Ukurikije uko ndakubwira ni amafaranga uba wishyuriye ukurikije ibyo ushobora kuba wasanga muri izi hoteli. Niyo mpamvu rero tugiye kurebera hoteli 10 zihenze kandi zihagazeho kurusha izindi hano mu Rwanda. Izituma ziba intashikirwa hano mu Rwanda usibye no muri Afurika, ugasanga abantu benshi bazifitiye amatsiko ndetse abantu benshi bakaba bazisura mu rwego rwo kugira rwinjirize amadovize mu Rwanda n'amafaranga y'akayabo hano mu gihugu cy'u Rwanda. Izi hoteli ngiye kuba nakubwira byakugora kugira ngo uziboneho inenge runaka. Please muri comment nawe usimbukiremo utubwire niba warigeze kujya muri zimwe muri izi hoteli ngiye kuba nakubwira. Utubwire uko wahabonye n'uko bakwakiriye, ndetse utubwire n'icyo ushobora kuba wahabonyemo, hanyuma utubwire niba hari lodge usa naho wigeze kubona ihwanye n'izi hoteli. Muri make utubwire uko byari bimeze igihe wari muri zimwe muri izi hoteli. Hano kuri Uwiragiye Daniel tuguhaye ikaze, ukande subscribe ufungure inzogera kugira hatazagira video n'imwe igucika iturutse hano. Njyewe nitwa Uwiragiye Daniel. Ku mwanya 10 rero turahasanga hoteli ihenze kandi ihagazeho iherereye mu mujyi wa Gisenyi. Ni hoteli abantu benshi bahuramo bashaka kuruhuka kandi ihagazeho igaragazwa nk'inyenyeri enye. Ifite ahantu hagari kandi hameze neza kandi iherereye ku mucanga ku buryo umuntu uhari abona ko hagaragara neza. Pisine iri imbere y'ikiyaga neza cya Kivu n'imikino iherereye aho ngaho usanga ko ubona ari ibintu bisa neza. Ibiciro by'iyi hoteli bitangira ku madolari hagati y'amadolari 156 kugeza amadolari 180. Aho ngaho mbabwira ni ibyumba bisanzwe biri nomo. Ibyo byitwa VIP rero ni hagati wenda dushobora kuvuga ngo ni 225 n'ibihumbi 260 amafaranga y'u Rwanda. Aho ngaho ni ibyumba usanga wenda biciriritse cyangwa se ibyumba bya make aho ngaho. Serena Hotel rero bitangazwa yuko ishobora kuba ifite ibyumba biri hagati y'66. Ku mwanya wa 9 reka tuhasange hoteli nziza yitwa The Retreat by Heaven, iherereye mu gace gatuje i Kigali. Iyi hoteli rero ni imwe mu nyubako zimeze neza yubatswe mu buryo bwa boutique hotel. Iyi hoteli rero agashya k'iyi hoteli nuko buri cyumba usanga ifite buri pisine cyangwa se buri cyumba gifite ibikoresho nkenerwa, haba pisine, ahantu hameze neza, view usanga ari ahantu hameze neza. Iyi hoteli rero iri kuri level ifite inyenyeri 5. Urukumva yuko nayo rero ari hoteli iri hejuru cyane kandi imeze neza, ushobora kuba wajyanayo n'umuryango wawe mukifata neza. Reka tuve kuri iyi hoteli rero dufate umwanya wa 8. Umwanya wa 8 turahasanga Kigali Marriott Hotel. Umwanya wa 8 rero turahasanga hoteli nziza cyane, hoteli imeze neza cyane kandi ikunzwe n'abatari bake, Marriott Hotel. Ni hoteli iherereye mu mujyi wa Kigali, hoteli imeze neza ahantu heza ushobora kuba iherereye nayo mu mujyi wa Kigali. Ni hoteli y'inyenyeri 5 rero ikunze kwakira amanama atandukanye ndetse n'icyumba cy'imyidagaduro. Iyi hoteli rero iri ku rwego rw'inyenyeri 5, ifite icyumba cyihariye cyo kuba perezida yajyamo ndetse n'abambasaderi ndetse n'abaminisitiri bagiye batandukanye bakaba bajya kurara muri iyi hoteli. Icyumba cya make rero gihera ku madolari 200. Urumva rero na iyi hoteli namwe ni imwe mu hoteli ihagazeho hano mu Rwanda kandi ihenze cyane bitewe nuko uburyo ingana n'uburyo ari ngari cyane kandi ikaba ifite ubuso buri hejuru cyane. Ifite ahantu ha pisine ku rwego rwo hejuru utapfa kuba wasanga ahandi. Reka twigire ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 7 rero turahasanga hoteli nziza kandi ihenze cyane, Radisson Blu Hotel Convention Center. Radisson Blu Hotel ni imwe mu nyubako zikomeye cyane hano mu mujyi wa Kigali. Yigije inyubako y'ikirangirire rero tuzi nka Convention Center. Iyi hoteli rero ifite ibyumba bisaga 300 byose. Iyi hoteli rero nayo ni hoteli imwe mu zikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse ikaba iri kuri level ya nyenyeri 5 bitewe na serivisi itanga, abantu benshi bayikunda cyane.
Reka twigire ku mwanya wa gatandatu. Umwanya wa gatatu tuhasanga Kigali Serena Hotel, iherereye nayo mu mujyi wa Kigali. Iyi hoteli rero ni imwe mu mahoteli akomeye hano mu Rwanda, ndetse akaba iri kureba nayo inyenyeri 5, nayo bitewe na serivisi itanga. Abakunze kuyigendamo bavuga yuko byakugora kuba waragiyemo ntongere kuba wayigarukamo bitewe n'ibyiza byayo. Uragenda hashira igihe ukongera ukagaruka, ndetse ni imwe mu mahoteli akunda kuza gusurwa na ba mukerarugendo, ndetse yakira n'amanama akomeye. Ikaba ifite icyumba cyihariye cyo ushobora kuba na perezida ushobora kuba nawe yajya kuba yakwakirirwamo. Iyi hoteli rero ntabwo ari iya vuba, ni iya kera cyane, kandi ntabwo ari byo kuvuga ngo impamvu bayikunda ni uko ishobora kuba ari nshya kandi hari oya, ahubwo ni uko bitewe n'ibikorwa byayo nibyo bituma iyi hoteli abantu benshi bayikunda n'ibirwi ishobora kuba ifite. Ku mwanya wa gatanu rero niho tugiye kuba twareba indi hoteli ihagazeho kandi imeze neza, iherereye mu karere ka Nyagatare. Iyi hoteli rero yitwa Wilderness Magashi, iherereye mu karere ka Nyagatare. Ni imwe mu mahoteli ameze neza, ikundwa gusura na ba mukerarugendo, kandi ikaba mu mwe mu mahoteli yihagazeho, ikunda kuba ushobora kuba we kwishimisha ufite ayawe, ushobora kuba wajyayo. Iyi hoteli ni imwe iherereye ahantu heza cyane ushobora kuba uri, ndetse ukareba inyamaswa uko ubishaka. Iri mu cyanya cyiza kandi iherereye ku mazi, ku buryo ushobora kubona ingagi ndetse n'izindi nyamaswa zigiye zitandukanye. Iyi ni imwe mu mahoteli nayo ahenze, ntabwo twavuga ngo iri ku level kangahe bitewe n'uko uburyo ikozwemo n'uburyo iteyemo. Ni imwe mu mahoteli nayo ahenze. Iyi hoteli rero iherereye ku kiyaga cya Nyakazinga mu karere ka Nyagatare, muri parike y'Akagera niho iherereye. Iyi hoteli rero nubwo wumva yuko iherereye mu ishyamba cyangwa se iherereye ahantu hasa nkaho ari ishyamba, ariko kuraramo ijoro rimwe birahenze cyane, ariko biterwa n'uwo ari we. Ijoro rimwe rero ni hagati ya miliyoni 1,600,000 na miliyoni 2,664. Ukumva rero ni amafaranga menshi cyane. Reka tureke iyi hoteli ahubwo twigire ku mwanya wa 4. Uribaza se ku mwanya wa 4 hari iyihe hoteli? Ukanibaza ese ko hoteli zose maze kuzivuga, iyindi myanya irajyaho izihe hoteli? Reka twigire ku mwanya wa 4. Umwanya wa 4 turahasanga hoteli yitwa One on Only Nyungwe, iherereye mu karere ka Nyamasheke. Iyi ni hoteli namwe ihagazeho cyane, kandi iyi hoteli imeze neza, iri ahantu heza kandi hafite view isa neza cyane. Iyi hoteli rero ni imwe mu mahoteli ahenze. Kwishyura ijoro rimwe ni ukuba wakwishyura miliyoni 3,500,000 na miliyoni 6. So reka twigire ku mwanya wa gatatu. Umwanya wa gatatu turahasanga One on Only Gorilla Test, iherereye mu karere ka Musanze. Iyi ngiyi ni hoteli izwi cyane, iherereye mu gace ka Kinigi muri Musanze. Muzi yuko bitewe n'ibikorwa bihabera ndetse n'uburyo iteye ikurura abantu benshi. Iyi ntabwo ndayivugaho byinshi muzi yuko yihagazeho. Twihuza cyane rero tugiye ku mwanya wa 2. Umwanya wa 2 turahasanga Wilderness Bisate Lodge. Ni imwe mu mahoteli ameze neza, ni imwe mu mahoteli asa naho ahenze, nayo imeze neza nk'uko mugenda muyibona. Iri ahantu mu ishyamba, ariko ibyumba byayo nabyo byihagazeho ku rwego rwo hejuru udashobora kuba wabyumva. Kimwe rero mu bikurura ba mukerarugendo ni iyi hoteli nayo irimo, bitewe n'uburyo ishobora kuba yubatse. Uri kure ushobora kubona yuko atari hoteli, ariko iyo ugeze indani niho uhita ubisobanukirwa neza. Rero icyumba cyayo gihagazeho, ndetse ibyumba byayo ni bigari cyane ku rwego rwo hejuru. Uburyo urimo rero ushobora kumva ufite ituze n'umutekano, kubera ko iri ahantu heza kandi hafite view neza kandi nziza cyane. N'abatindiye rero reka twigire ku mwanya wa mbere. Mbere ko dufata umwanya wa mbere, kanda subscribe ufungure inzogera kugira hatazagira video n'imwe igucika iturutse hano. Hari igitekerezo cyangwa inyunganizi kugira ngo ujye ushyira muri hasi muri comment. Rero umwanya wa mbere reka turebere hamwe ngo ni iyihe. Ku mwanya wa mbere turahasanga Kwitonda Singita Lodge. Ni imwe mu mahoteli ameze neza kandi agaragara neza.
Iyi hoteli rero iri ahantu hameze neza, aho uba iyo uyirimo uba uri kureba zino volcanoes zigiye zitandukanye, Bisate, Sabyinyo ndetse na Muhabura. Ni ibintu bigaragarira neza amaso ku buryo udashobora kuba wabyumva n'uburyo haba hagaragara. Iyi hoteli rero nk'uko muyibona, nk'uko ifata umwanya wa mbere, igituma ifata umwanya wa mbere, ifite inzu nziza kandi inzu ihenze, inzu iri safe house ku buryo ushobora kuba wayakiriramo uyu muyobozi ukomeye cyangwa se abayobozi bakomeye bashobora kuba wayijyamo. Iyi hoteli rero iri ahantu heza bitewe n'ibikorwa byayo, nibyo bituma ifata umwanya wa mbere. Rero ntabwo turajya kurondogora ibyiza by'iyi hoteli, ni byinshi, ibyumba byayo, uburyo bakira abantu, nibyo bituma iba ifata umwanya wa mbere. So rero wakoze cyane kudukurikirana, niba hari igitekerezo cyangwa inyunganizi wibuke kubishyira hasi muri comment kugira ngo ubutaha tuzakora video tuze kubiheraho. Ese wigeze ugera muri zimwe muri izo hoteli ngo tubwire ukuntu bishobora kuba bimeze? Dusangize muri comment kugira ngo n'abandi tumenye uko bimeze. So reka dore mu zindi video, turabakunda cyane hano kuri Iragiye Dany, hasta la vista.